Hello guys, nk'uko mubizi ni wa musazi wanyu. Uyu munsi bafitiye prank umukobwa ucuruza ahangaha inanasi. Ngiye kumwiyenzaho, mvuge yuko avuze ko ndi umusazi. Iyi video nizere ko iri buze kukunyura. Wibuke gukanda subscribe, share and comment. Action! I don't want peace. I want problems always. Munsi ndi kugura, ndi kukwitegereza, navugaga nakumva no mu kanya ibintu buriya akakubwiye akahita ahaguruka. Uri kubona njye nsa n'umusazi? Oya, njyewe ibi bintu nshaka kubibakuramo hano we. Munano. None se njye ndakuzi? Ese basi njye turaziranye? Oya, sugi namanza kubwira ibyo tuvuze. None se njye nawe turaziranye? Uyu turamuvuze. Ubwo- Ariko tujye twanakubera. None se njye ntabwo mbazi, ntabwo mbazi pe, nanjye ntabwo muzi. Kubera ko muvuga umuntu mutazi? Ntabwo tukuvuze. Umbajije mbese. Urambonye tugenda sinkubonye? Agira mu gisiga. Jereka, iyo ntabwo ari ingeso nziza. Oya, arambwiye, ndamubajije ngo mbese ntabwo arajyayo nigire ngiye mu gisiga. None se nimba kuko nsa n'umusazi, nimba nambaye imyenda isa nabi, ni ngombwa mubivuge? Eh? Nta nubwo tunabivuze pe, ni ukuri. Okay, uriya nawe aparitse igare, ni ibintu mwapanze. Dore ahise aparika igare, ahise aparika igare. Ntabwo ari ibintu byiza. Byari byiza ariko nta nubwo tukuvuze. Jerry, ikosore, ntabwo ari ibintu byiza. Oya pe, nta nubwo nkuvuze, nuko ngiye mu gisigara. Njye ntabwo nkuzi, nanjye ntabwo unzi. Twese ntabwo tuziranye. Njye mvuye iriya ndi kwikandira agatelefone kanjye nk'umuntu nk'abandi bantu bose. Ese njyewe ntabwo tuziranye, nanjye ntabwo munzi, ntabwo ari ibintu. Wagye fa bi di na. Jesus! Jesus!